Tenge tenge umwana ukiri muto ukomeje gukundwa hirya no hino ku isi yateje impagarara mu bakunzi be haba muri Uganda n'ahandi bakurikira inkuru ze. Uyu musore ubona ku mafoto bari kumwe yitwa Kabonke Michel, akaba ari we content creator cyangwa se content creator wa Tenga Teng, cyangwa se twavuga ko ari we wazanye ibikorwa by'aba bana bakomeje gukundwa muri Afurika by'umwihariko ndetse no hirya no hino ku isi. Gusa kuri ubu ababyeyi ba Tenga Teng nyuma yo kubona ko umwana wabo amaze kuba umustari, amaze kuba icyamamare, bamwambuye uyu Michel Kabonke, aho bavuga ko ibyo amukorera nabo ubwabo babimukorera. Ugahita wibaza uti se mbere ko batabimukoreye bari hehe? Uyu musore rero Kabonke Michel, ababyeyi ba Tenga Teng bakaba bashaka kumumwambura no kumubuza amahirwe, kandi ari we wagize uruhare mu gutuma yamamara. Gusa iki ni igikorwa kitavuzweho rumwe n'abakunzi ba Tenga Teng, aho bamwe bavuga ko aba babyeyi bashyize imbere inda nini. Mu gihe uyu Michel yari mu gihe cyo kurya ku matunda yabibye ubwo yafashaga uyu mwana wabo kugira igikundiro afite ubu hirya no hino ku isi, ababyeyi nabo baba baramwitambitse. Uyu Tenga Teng rero ni umwana waturutse muri Uganda, aho yatangiye gushyirayo video ya mbere kuri TikTok igakundwa cyane, ndetse bikaza akagenda amenyekana, amenywa n'abantu bakomeye hirya no hino ku isi. Uyu mwana rero uko video ze zagiye zikundwa, abastari benshi batandukanye ku isi bagiye bagaragaza ko bamwishimiye, ko banakunze video ze, aho nk'icyamamare Aisha Speed w'Umunyamerika uzwi cyane mu mikino ya video games, akaba n'umufana ukomeye cyane wa Cristiano Ronaldo, yasesekaye mu gihugu cya Uganda ari we umuzanye. Yagize ati "Nago nari nzi ko natekereza ko nshobora kugera muri iki gihugu, ariko nisanze mageze kubera Tenga Teng." Hari n'abandi bakomeye cyane b'abastari bifuza guhura na Tenga Teng, harimo Chris Brown n'abandi benshi bakomeye banditse izina ku isi. Uyu mwana akaba akomeje kwandika amateka. Uyu mwana rero ku rubuga rwe rwa TikTok akaba akurikirwa n'abantu barenga miliyoni ebyiri n'abantu basaga miliyoni imwe n'ibihumbi 800.